biteye agahinda hari igihe mbona ababyeyi bacu bikoreye ibitenge abandi bikoreye indobo ariko nari abanyeshuri nje bunize bantuka bakambwira ngo uzaba umusazi ngo se ntugira n'umwanya kuruka reka nkubwire aho mwigana afite imitungo aho mwigana afite amodoka nyuko yirwazererana ibitenge iso yirwazererana protect kuzuba kwa ngo akunda kugura ikaramu akwishurire ariko ukirwa ukina n'abantu bari mu gihugu cyabo mubwire ubwenge mubwire ubwenge abantu bava mu kuririmba amazi kuramya akirukankira mu busambanye kubera iki ura umuntu suko abishaka mu bantu bose nagarire nabo nta muntu wifuza kuba mu bata bw'icyaha nta muntu kuko nta mahoro aba nta muntu wifuza kuba mu bata bw'icyaha nta numwe n'abarimo wifuza kuyivamo ariko byarabananiye kubera ko umubiri warabasa bwana sifiwe duhimane icyubahiro ikindi cyo gihe muhaguruka mugakorera imana tukarindire ngo ubanze mukuru ingeso zose urimo komeka mu bwonko bwawe zizakugaruka isi ntika wabeshe kambaza nishimishe we uzibeshe bwana sifiwe hari ikintu bita laziness laziness is a mental disease. Ubunebwe barasifiwe. Ubunebwe ni ikintu kibi cyane. Ni indwara. Nakoze ubushakashatsi ngo nabwire umwarimu professor utwisha. Nambwira se ubushakashatsi nakoze nibwo cyangwa nibeshe. Arambwira ngo laziness cyangwa se ngo ubunebwe ni indwara ni indwara affecting ubwonko. Barasifiwe. Reka nkubwire ukuntu laziness ikora kandi itangira umuntu akiri mutoya ubunebwe umubiri wifuza kuba mu buzima bwiza ariko ntiwifuza gukora ubuzima bwiza niyo mpamvu kubyuka bikunana kwa ngo wige niyo mpamvu kuja mu kazi rimwe rimwe bikunane umubiri nimba ari ikintu cyifuza kuba mu buzima bwiza n'umubiri umubiri ni umwira w'ubuzima bwiza ariko n'umwanzi wo gukora niwemerera ko umubiri ukuyobora ntacyo uzageraho njyewe nakazambyuka saa saba kuja kwiga kuko navuga ngo mana sinshaka gutsindwa saa saba wowe ubyuka saa ngahe reka mbabwire nta yindi investment nimwe mwatanga mu bwoko bwacu nta mafaranga mutanga ruguru ntimfite kuja gutabara ariko ikintu mwakora ni umusanzu wo kwiga kuko ni mwe muzayobora abasaza ntacyo bazakora nubwo rero batanga amafaranga nubwo ababyeyi banyu rero batanga amafaranga ntacyo bazakora ni mwebwe abazungu reka nkubwire nta butabazi na bumwe dufite abazungu baje iwacu ngo baje kutwigisha bakatubwira ngo ntimurangare ngo ubutunzi bwo mu isi
bakatwigisha indi nimbo zose zo gutumbira imana mu injuru ariko ntiba twigishe gukorera imana ntiba twigishe kurera imitungo yacu bakatwigisha ibintu bitazadufasha twari dufite imitungo bagashaka kuturera mu buryo tutamenya imitungo dufite twari dufite izahabu twari dufite imitungo myinshi ariko bakatubwira ngo ntimurangarire ibintu byise ngo mutumbire amasanyu kumana icyo ni cyo cyose twadufite ni kutiga iyo tuza kwiga ntabwo ubuzima tuba turimo twakawubayemo barazaga bakaduhendesha umunyu bagatwara ubutunzi urumva ubwo bujije niba twigishe geography ibintu bya mining ukuntu umuntu yabona ubutunzi ukuntu umuntu yakwimba akabona ubutunzi bakatwigisha ibintu baratwigisha na bibiliya bakatwigisha ibintu bya amakuru ya Paul inzandiko za Paul ariko ntiba twigishe impinduka niyo mpamvu gukora kwa tukunaniye umuntu akaza akavuga amakuru ya Paul yego ni meza ariko si nize impact afite izihe impact mu buzima bwacu twigishe gukora ntabwo ko namwe buzadufasha nimba ufite amahirwe kwiga uzubyuka wige reka nkubwire biteye agahinda hari igihe mbona ababyeyi bacu bikoreye ibitenge abandi bikoreye indobo ariko nari abanyeshuri njewe nize bantuka bakambwira ngo uzaba umusazi ngo se ntugira n'umwanya kuruka reka nkubwire aho mwigana bafite imitungo aho mwigana bafite amodoka nyoko yirwa zererana ibitenge iso yirwa zererana protector kuzuba kwa ngo akunda kugura ikaramu akwishurire ariko ukirwa ukina n'abantu bari mu gihugu cyabo mugire ubwenge yabanje kumuha akazi ntiyamuhaye umugore ni ukubera ko imana yahaye adamu akazi mbere kumuha umugore ni uko imana ari izi jini izashyira umugore ni ukuvuga ngo imana yamuhaye akazi mbere kumuha umugore kugira ngo umugore nta kazi amusuzugure iyo umugabo adakora iyo umugabo ari umunebwe otomatikali umugore aramusuzugura kubera iki umugabo ni umutwe iyo bivuga umutwe bisobanura iki bivuze yuko umugabo agomba kuba uwa mbere mu gutera intambwe mu gutekereza hejuru urugo mu gukora urugo mu gutereta isi ya none irimo kutubwira yuko umugabo n'umugore bangana kandi ko umukobwa ashobora gutereta umuhungu wagiye mu nshingano zitari izawe iyo bivuze ngo umugabo ngo akunde umugore we nk'ukuntu ngo Kristo yakunze itorero iyo bivuze iki yavuze ngo rwa rukundo Kristo yakunze itorero rudashingiye ku bwiza bw'itorero mu gitorero ryari rufite ishusho mbi ngo ari ubwo umugore ngo azakunda umugabo azakunda umugore we ibisimbabwe kuko mwashatse ariko nshaka kuba ari mu mitekerereze yo gukora hari umugabo umwe wanditse igitabo avuga ngo think and grow rich avuga ngo tekereza maze ukire ni ukubera icyo yivuze uwo mugabo yaramaze igihe ari mu bukene ashakisha gukora aza gusanga ubutunzi bwose ntabwo buba ahantu ubutunzi buba hano mu mitekerereze bwana sefiwe iyo umuhungu ubunebwe bwamugiza impact agatangira kubona ubukire umugore utamubyarira umukobwa ufite ingeso mbi ngo kubera ko afite ifaranga burana ubukene bwo mu bitekerezo kandi iterambere ry'urugo turizwa n'umugore n'umugabo kuko ubwo bushobozi imana ntiyabushize umugore nta nantu imana yategetse umugore gukora ariko muzakore mufashe abagabanye imana yategetse umugabo gukorera urugo inshingano nyamukuru ziri ku mugabo reka nkubwire ibintu ntibipfa bipfira hano bwana sefiwe yitwa mind umuntu afite capacity 100% ariko umwana w'umuntu aza akoresha 4% rero ntukavuge ngo ntabwo uri umuhanga ufite capacity nini cyane bwana sefiwe ufite capacity nini cyane ese birashoboka ko umuntu ese kuba mubi cyangwa se kuba mwiza ni inshingano zande ese harimo uruhare rwande cyane cyane ese ni uruhare rw'umubyeyi cyangwa ni uruhare rw'umwana nshaka ko umusubiza kuba mubi cyangwa se kuba mwiza
nuruhare gwande eh umubyeyi no gwande umubyeyi arakureze agutunye mu kigo agutunye mu masega mwana afite ingeso mbi uruhare no gwande cyane cyane no gwawe niba umubyeyi arakureze akagutoza kiba gisigaye ni wowe bwana sefiwe kubana n'umuntu ufite ingeso mbi ni nko kubana n'umuntu ufite indwara yandukira sizi ko mbyumvise kubana n'umuntu ufite ingeso mbi ni nko kubana n'umuntu ufite indwara yandukira kugeza uvuga ngo nta kibazo ngo nishuti yanje ngo nubwo azanywe inzoga nubwo azanywe ikimugi ngo je ntabyo nzakora yewe there's what we call attraction of the brain. There's the power of the environment. Environment is ibafata mwese kabagira bamwe. Iyo ugenda n'umuntu ugenda uhaye imitekereze iyo. Iyo umuntu akuvugishije nimba tuganira nzaronga. Imba ndimo kumuha kimwe cyo muri nje. Iyo uvugana n'umuntu urimo kumuha wewe. Sinzi uko mbyumvise. Uwo muntu bamuvugana kenshi aba arimo kumuha arimo kukwiha. Iyo aguye imitekereze yiwe aba arimo kukwiha. Bwana sifiwe. Wirinde icyo wumva. Icyo umuntu areba gituma atekereza. Mu gutekereza akavamo gukora. Mu gukora akavamo imbuto. Imbuto zikagwa karakteri. Abantu akavuga ngo runaka ni mwiza. Kubera iki? Byatangiriye mu mitekereze. Niyo mpamvu ubukristu mbere ko buja mu bikorwa butangiriye mu kurema mu kumva. Kukumva kubesha ibyo wumvise ukabitekerezaho. Ibyo watekerejeho ukabikora. Ibyo wakoze bikabyara imbuto imbuto zikabyara wowe kuba wowe wifuza kuba ni urugendo rwo mitekereza bitewe nibyo ureba uvuga ngo ushaka kuba muganga biology yarakunaniye tuza wiga ese ubwo buganga uzabutora utekereza ko ubuganga uzabukura nimba ari passion yawe yikurikire ntukabe muri ibintu byo ibintu biranga umunebwe ni ibintu bibiri ikintu cya mbere umunebwe abazimo ko kwifuza ikindi umunebwe ashoboye ni telefone na televiziyo nta kindi umunebwe buza bukwinjira ukagara n'ahantu koga bikunanira basigara kugira ngo aja koga ukiganyira hari abantu biza bibabaho iyo umubiri wagushoboye iyo umubiri wagutegetse bigira naho koga bikunanira bakubwira ngo genda woge bagasanga kubwira ngo ukorera ibuye ubwo ni ubunebwe ubunebwe ni indwara iyo yinjiye umwana akiri mutoya buramwangiriza agasigara gusa kuri telefone no ku mafilimi kuko nicyo ashoboye gukora ni ubunyine kuba mu buzima bwiza ni ubunyine ubunyine turi mu itegura icyo utegura ubunyine ejo nituzabamo ntibaza kubeshe uracyafite igihe nta gihe ubunyine umuntu kera abantu bapfaga bafite imyaka 300 ubunyine ni imyaka 70 biragoye habe nabi yavuze ngo ubunyine kige cyanone ni imyaka 70 rero nta gihe mufite kora ubunyine bwo mu buzima bwiza bwana sefiwe Paulo abwira Filipo abwira ngo ngo ndabasaba ngo mugire ya mitekereze yari muri Yesu Kristo imitekereze yo kumva ko wagaragaza karakteri y'Imana imitekereze yo kumva ko wagenda k'Imana imitekereze yo kumva ko waca bugufi dore ikintu kimaze itorero ry'ubunyi ni ikintu bita ideological difference imitekereze itandukanye hari abantu bumva ko niba igitekerezo cyo wagitanze bagomba kugikurikira niba ikiwe batagikurikiye ntashigikira cy'abandi kandi ugasanga watanze igitekerezo yatanze igitekerezo cyiza ariko akavaho ntagikora iyo ni imitekerereze pa aravuga ngo uyu mitekerereze ya kera ngo muyireke ngo mugire imitekerereze misho imitekerereze yo guca bugufi tuyikunde ugashigikira igitekerezo cya mugenzi wawe umva ko mugenzi wawe nimba atekereje neza wo udafite icyo ishurirwa tekereza genda umushigikire icyo ngicyo nco kitumaze ni mpamvu abenshi abapasite benshi navuga ubutumwe benshi basigaye berebera umwana bakamurebera ku nti
ntibarebe impano afite bakareba ukuntasa bakareba bakanza kareba se gukuru bakareba se nico kiza kimbabaza itorere ry'umunye risigari rebera umuntu rikamurebera mu mubiri reka nkubwire iyo umuntu afite ishaka ry'umurimo ntabwo imana yanyuze amakuru hirya n'umuntu nubwo ashobora kuroba umwana niba itorera umutwaro wawe ntabwo imana izatanga amakuru kuri pasiteri pasiteri niba atazayiriza nimba atagira n'umunsi wo gusengera itorero ariko ukawuzuriza ntabwo imana yatanga amakuru kuri rya pasiteri kubera iki nubwo imana yamuha amakuru ntacyo yakora nkuko si umutwaro wiwe ariko we iyo imana yaguhaye urabikora nkuko n'ikintu kikuri umutima makarika simuzi ariko sishidikanya ko adafite ku imana itazimuha amakuru y'ubwoko kubera iki nta kindi kintu kimuri ku mutima ntabwo imana agenda ngo ifate umuntu uryame udatekereza hejuru ubwoko ngo imuhe ngo amakuru reka reka ntabwo imana igikora gutyo ishaka ishaka rifata imitekerereze y'umuntu imana izifata imitekerereze y'umuntu ikabuza imitekerereze yawe umuntu yatanga ibitekerezo abantu akavuga ngo ariko uno muntu ubu ni ubwenge oya si ubwenge ni ishaka ry'umurimo iyo umuntu afite ishaka ry'umurimo atanga ibitekerezo byubaka bidasenya ibintu byose bisenya umurimo abantu bazanye sisiteme y'imana sisiteme y'isi bayizana mu nzu y'imana umuntu akumva ko mugenzi wiwe icyo avuze atagishyigikira kandi nyamara gifite cyazana solution mwabana mukure mushyigikirana niba mugenzi wawe afite iyerekwa mufate ukuboko mubwire twagera kure turi kumwe niba utagize iryo shurigo mushyigikire gira uwo mutima wari muri kirisito yesu aravuga ngo nubwo ndi kumwe na data nubwo nicaye ku ntebe y'ubwami nubwo ufite amahoro yose ariko mwese hari abantu bafite ishusho yanjye badafite amahoro badafite ishusho aravuga ngo yikuraho ubumana bwose maze akuraho icyubahiro cyose aravuga ngo nangwa ngo mugire wa mutima wari muri Yesu Kristo umutima iyo ni imitekerereze iyo ni imitekerereze y'umana ariko mwana we reka mabwire nubwo abantu batagushyigikira ntibizaguca intege abana batoya abayobozi b'ubu nyine biragoye abenshi ntabwo bashyigikira abana ariko dufite imana niba ufite ishaka ishaka umafi senga abenshi ubu nyine simbahisha basigaye barebera abana bakarebera mu myaka bakarebera umuryango ubu nyine ubuyobozi abayobozi b'ukuri barabuze ariko mungu ndi wowe nuwa ntimuzacike intege nusenga ntiyagire umuntu ugukurikira avuga ngo ugomba gusenga gutya usenga imana yesu ni umwigishwa mwuka ni utwigisha warasifiwe haleluya iki ni cyo gusenga ukabika amasengesho yawe warasifiwe ni kawo masagiye imana mwije uba umugisha kandi bagire neza hari ufite ikibazo hari ufite ikibazo niba nashoboka mu bukwe mvuga ibyo mubamo kuko naje nabibayemo hari inzi byinshi kubarusha rero nta kintu gisha gihari urakoze cyane imana guhumugisha icyo ni ikibazo benshi bibaza kandi nanjye nigeze nagize umutwara w'imishoni mbwira umwarimu ndavuga ngo umwana impfungwa nje kubwiriza hanze nawe maze igihe mbwiriza njye sinakaza ni nakaza mbwiriza guhera saa kumi nkagahiza abandi no gukora etide ya mu gitondo
amasaha agashira arimo kugwiriza twari dufite amaklasi yararenze 20 twari abanyeshuri benshi rwose nkazenguruka maze kuyazenguruka ngira umwarimu impa umwanya none nsohoke hanze kuko nari mfite umutwaro nareba ibintu batwigisha imibare ntibihuye n'umutwaro waje ariko reka mbabwire isi ya none ikeneye amakaratasi kugira ngo umuntu ukomeye ukeneye amanota meza kugira ngo ubu mvuga ubutumwa ubu ngubu kugira ngo uvuga ubutumwa wemewe n'igihugu n'amakaratasi nubwo ivuga ubutumwa ritajanye na history ritajanye n'imibare ukeneye ikaratasi kandi n'ikindi ntabwo uzabaho ntukabeshweho n'ivuga ubutumwa njyewe ndi gusenga Imana ngo Mana yego kugenda ukabwiriza ntukabwira ifaranga ni byiza ariko imitekerereze yawe ntukayishyire mu ivuga ubutumwa ukumva ko urugo rwawe ruzabeshwaho n'ivuga ubutumwa shaka kandi kazi ukora abantu bakaza gusuzugura uzubwiriza ufite ifaranga zitavuye mu ivuga ubutumwa abantu bakubona ko ukeneye ifaranga rero nimba impano yawe ivuga ubutumwa genda wige arakandi kazi hari impano akabaho hariho gift akabona talent ikomoka mu bumenyi gift ikomoka ku Mana gift yawe ni ukubwiriza ariko hariho talent ukeneye izagushoboza gukorera gift yawe nimba nta kindi kibazo Imana y'umugisha twishimiye kubana namwe Mungu abareke sana Imana y'umugisha Bwana asifiwe kandi kuganira cyane suko tugiye kuganira hejuru y'ubuzima mubayemo kandi suko tugiye kuganira hejuru y'ibyo mutanze ahubwo twaricaye kube bitewe n'ahantu turi n'ahantu tugendagenda naho twirirwa dusanga isi irimo iratuyobora ahantu hatangaje Bwana asifiwe hateye ubwo kuko isi ifite sisteme yayo yubakiyemo yagenye kuko nuja n'ubusana na sisteme y'isi cyangwa se n'inzira n'icyerekezo yatanze ntabwo ushobora kugera ku cyo wifuza Bwana asifiwe sana rero ama sisteme menshi arimo yubakwa mu isi yamaze kubakika azahera muri bari abantu muvuga butumwe yatubwiye hejuru muri class yo hejuru kandi iyo turutse hejuru ya class yo hejuru baba bashaka ko dukora ibyo dushaka kandi ngo tube uko dushaka mu bushobozi bwacu sema amen dushingiye kuri sisteme imwe ya education baragiye bafata sisteme baravuga ngo umuntu ugomba kuba qualifique muri office ugomba kuba president ugomba kuba runaka agomba kuba meze gutya kandi bagafata bariya bagabo ba scientific bari bakomeye ba Isaac Newton nabandi naba Graham naba nabandi batandukanye bagiye bavumbura ibintu bya physique nibindi aribo bagiye baterateranya ubwenge bwabo na innovation yabo abariyo bakora mu bintu bitaba bya syllabus dukora baravuga ngo rero abasigaye bose kugira ngo tubatege ko dushaka tubajane uko dushaka babe nuko dushaka twebwe tugomba kuza tubapimira ubwenge bwabo kuri ibi bitabo cyangwa se kuri ubwenge bw'abari abagabo bandi bavumbuye sema amen tibemerera ku isi ishobora kwe umuntu ashobora ku expressing ibimurimo ngo abigaragaza kandi singwe mushigikire Bwana asifiwe sana bamaze kubikora gutyo baravuga ngo kugira ngo turebe nimba ufite ubwenge tugomba kukubaza physique bakabaza ngo se ubwenge bashingiye ku bwenge bw'abana bagabo cyangwa se innovation yabo bagiye bavumbura ibintu biri muri syllabus mwiga ibo ntibemera kushobora kuvumbura ikintu cawe kurimo ngo ukizane hanyuma ngo ugikoreshe bacemere Bwana asifiwe sana kubera ko bafite channel yabo bareme Bwana asifiwe sema amen perezi Imana yacu icyubahiro haleluya hari umugabo muri California bigeze kumufata baramufunga yari umwarimu w'ikigo arangije buca ubushize aravuga ngo se ko tuzo twiga ngo Newton yaravumbuye Isaac yaravumbuye nabandi baravumbuye bavumbuye ama gravite n'ibindi aravuga ngo se ko ibiri ari byari bibarimo ibiri muri aba bana zobiriye Bwana asifiwe sana guhera uwo munsi yamashiri ibitabo byose syllabus cyangwa se academic system ya leta ishira ku ruhande
yamabwira abanyeshuri ngo buri muntu ngo nakore icyo ashoboye. Bwana sifiwe sana. Babatanga raporo baravuga ngo kiriya kigo abana tukiga ta assignment tugitahana nibindi bazagaritira mugenderera mufungi mujana muruki. Bwana sifiwe sana. Bivuze ngo siyo systeme yonyine ari mikorere ndetse biraza bigahuruka no muri agendas ndetse si systeme yisi yarajinjira no mu batore ubu nyine barimo barayobora itorero. Sema amen. Ubundi twahamagariwe kugira ngo twebwe twubatse urugomero cyangwa se inkuta zibuze itorero kuja mu isi ariko zihamagara twubake n'ibiraro kandi bihamagarira isi kuza mu itorero. Bwana sifiwe sana. Amen. Kugira ngo bakire baze mu itorero ariko ndi ntabwo twahamagara twebwe kuja mu isi. Pero Paulo yandika kino cyanditswe ntabwo ndi buvuge hejuru y'igitabo cy'Abaroma ndahitangira kubera impamvu z'umwana. Bwana sifiwe sana. Amen. Yarabwiye ngo ndi mukishushanye nabikigi ngo kandi ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishi. Biblia y'icyongereza zivuga ngo do not be conformed to the patterns of the world. Ijambo conformity birasobanura identical cyangwa se ikintu gisa. Bwana sifiwe. Biblia yatubwiye ngo kwishushanya nabikigi ntabwo bikwiriye ko abantu bari mu nzu y'Imana cyangwa se abakristo turimo tuja mu nzu dukwiriye kwishushanya n'isi. Kandi kwishushanya ni ukwishushanya nyine. Bwana sifiwe sana. Uba ushaka kuba runaka kandi utobawe kandi ufite uko wawe waremwe kandi wahamagare. Bwana sifiwe. Iyo Bibiliya ivuga ngo age hejuru ya age ibivuga hejuru ya y'imyaka kandi ivuze hejuru y'imyaka ibivuga hejuru ya society. Bwana sifiwe sana. Rero Bibiliya irimo yatubwiye ngo ndi mukashushanye n'abikigi na societe y'ikigi. Kubera ku isi ya none ubu nyine ifite ibiyirimo. Bwana sifiwe sana. Kandi iyo tuvuga isi tuba tuvuga isi y'ibya. Iyo Bibiliya ivuga isi ibivuga abapagani. Iyo Bibiliya ivuga isi ibivuga abatizeye. Iyo Paulo yabwiraga aba Bayuda cyane bakundaga amategeko bakayagenderamo. Bwana sifiwe sana. Bibiliya zivuga ngo amategeko ataraza buri muntu wese yahorwaga icyaha cya Adamu yari afite igihano kimeze nk'icya Adamu ariko bakomera ku mategeko. Ariko nubwo bakomeraga ku mategeko bari abantu badashobora guhagarara uko ahagaze mu muco atari ko yohagarara mu mwijima kandi uko yari ahagaze mu mwijima akaba ariko atuhagarara mu muco. Nibwo buzima bwo kwishushanya. Mane tubabareye cyane. Abo bantu turabafite no. Uko yohagarara ari mu ruhame siko yohagarara ari wenyine. Kandi uko yohagarara ari wenyine.